Et
yabwira abahungu abahungu baseka n'abaneba ikintu kirakumba ku rugo akabwira umugore kujya kureba ngo ntandisoni ngo se ntabwo arengane ngo gamubyuka nawe ujye kureba ntabwo aba ari ibyo ntabwo ariko biteye ni uburinganire ko imana twese atumye turi abantu ariko buri muntu wese afite inshingano ye nose namubwira ngo nasohoke ajye kureba wowe uzatwite nawe yandayikora amezi icyenda azayikora nawe ni inshingano ye imana yaturemye imaze kuturema buri muntu imuha inshingano yo turi mu nshingano ye uzubahirize rero ushirikaho reka ngo mbashimire kuko mu by'ukuri bafite utuntu twinshi unabayukamo kandi arari ngombwa kugira ngo ugere hano ariko ushimiye yemwe bakuru yarababonye mu byuma nimwigaye muracyari kuri iki gihugu n'uwabaye wa mbere wa kabiri n'ejo namwe muzaba kandi iyo umuntu amaze kugera ku ruhande amaze kugera mu rugamba rukomeye mu rwanda udasigaye inyuma muzarukomeze mu rwanda muharanire ko igihugu cyatera imbere muharanire ibyateza igihugu imbere mutiyibagiwe igihugu cyacu kijya imbere ntabwo muzajya imbere buriya abantu baba babiteguye kuriya ntugire ngo baba batiga kugira ngo babarebe gusa ahubwo hari icyo baba bashaka kugira ngo mumenye kandi bashaka kugira ngo namwe mukanguke nyamaho kugira ngo kuba mwajya muri miliyari n'ingando bayita iki mu mijyi kugira ngo hari ibyo mwabonye kandi mwashyize ubutunzi mubigendereho kandi mubyongere ndabashimira murakoze yemwe bakobwa ngaho baboneyeho ntabwo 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 ntabw